Rolls Royce mu rugero rw'abanyama business. Rolls Royce ni izina rituma umuntu ahita atekereza ubwoko bw'imodoka ziri mu zihenze cyane ku isi. Moteri n'ibyuma by'indege biri mu bikoreshwa cyane mu ikorwa ry'indege. Umuntu ashobora gutekereza ko iki gihangano kigendwamo n'abifite cyaremwe n'abakungu, ariko byagutangaza kumva ko uru ruganda rufite agaciro ka miliyaridi 7 z'amadolari ya Amerika, rwashinzwe n'umwana w'umukene ndetse wize bigereranyije mbega bidahambaye. Henry Royce niwe tuvuga, yatangiye business ahereye ku mutungo w'amapound 20 cyangwa se amadolari 25. Uyu mwana yaba yarabigenje ate kugira ngo asige umurage w'izina rye Royce mu mateka y'ibinyabiziga by'ibinyabigwi? Intambwe ya mbere turi burebere hamwe ni intambwe yateye ari kwiyambura karande y'ubukene, nibyo abongereza bita rags to riches cyangwa se guhiga ubukire. Mu 1863 nibwo Henry Royce yavutse mu muryango w'abakene, nubwo ababyeyi be James na Mary Royce bamubyaye bafite uruganda rutoya rwasyaga ifarini. Ariko by'amahirwe makeya mu 1867 business yabo yaguye kawo isumbirizwa n'imyenda, iyo bita bankrupt, byatumye urusyo rwabo rw'ifarini ruhomba rurafunga burundu. Kuva muri El Walton, agace Royce yavukiyemo, byabaye umugambi w'umuryango wa Royce wose berekeza i Londres gushaka urupagaso ngo iminsi ikomeze kwicuma. Ababyeyi bacaga uruhande rumwe bagiye guca inshuro na Henry Royce wari ufite imyaka 4 gusa, nawe agaca ku rundi ruhande agiye gushaka akazi. Akazi ke ka mbere yabonye kara ko kurinda mu ifamu ashinzwe kwirukana inyoni zazaga kona, maze nk'igihembo agahabwa udusenti dukeya ku cyumweru. Nta mpinduka zigeze zibaho mu buzima bubi umuryango wa Royce wari umaze kujyamo, kuko ise James nubwo yaramaze kubona akazi mu rundi ruganda rwakoraga ifarini, yakoraga yishyura ya myenda yari yarashyizwemo n'uruganda rwe rwa mbere. Ubuzima bwagiye rudubi noneho ubwo Henry wari ufite imyaka 9 yabuze se nyuma yaho yitabiye Imana. Urupfu rwa se ubwarwo rwari amakuru ababaje ndetse yamushenguye umutima, ariko rwanazanye ingaruka mbi ku myenda umuryango we utari wakarangije kwishyura. Iyo myenda yasigaranywe na nyina. Henry yahise afata umwanzuro wo kutajya ku ishuri, ahubwo ayoboka iyi mirimo y'amaboko n'indi mirimo ibonetse yose nta kuruhuka. Yari umutete nk'uko babivuga cyangwa se umutu travo. Kuva ku kugemura ibinyamakuru ku kagare, gukwirakwiza amaposita n'ibindi byatumaga yinjiza udusenti dukeya cyane kuri buri nshuro yabaga agemuye ikintu. Nyina yaje kubona ko atazashobora kumurera n'imyenda yose yarasigayemo, maze amwohereza mu wundi muryango wa bene wabo ngo abeyo. Ariko naho ntibari bishoboye cyane, kuko Henry ngo yamaze imyaka myinshi arya umugati babaga bavunguriye mu mata gusa. Kwiga byo ntibyari birimo kuko byari byaranze, ku buryo yagejeje imyaka 15 yarashoboye kurangiza umwaka umwe gusa w'amashuri. Amashuri asanzwe byari bimaze kwanga, maze nyirasenge wamuriraga amwemerera kumwishyurira amasomo y'ubumenyingiro muri kampani yitwaga Great Northern Railways. Iyi yubakaga imihanda ya za gare ya moshi. Uyu mutante we nta bushobozi nanone yari afite buhambaye, kuko yashoboraga kumwishyurira amasomo gusa, ariko ntarenzeho amafaranga y'ibyo kurya naho azajya aba, kuko byari byarasabye ko uyu mwana Henry Royce yimukiraho kampani yakoreraga kandi hari kure. By'amahirwe umugabo witwaga George Yellow yemeye gucumbikira ako gasore k'imyaka 15 kuko kiganaga n'akandi kana ke, ndetse anagira uruhare mu gukangura ubumenyi bwe, kuko nijoro ngo mbere y'uko baryama yabanzaga akigisha abo basore bombi uko ibikoresho bitandukanye by'abakanishi bikora nk'amasupana n'ibindi. Ibi nibyo byatangiye kubaka muri Henry Royce inzozi ntoya ariko zendaga gukura. Mu gihe gitoya Henry Royce yatangiye kujya akora ibyuma bya cuivre akabicuramo ingorofani mu busitani bwa George. Uyu mugabo yabonye ko Henry nubwo atize, intoki ze zari zifite impano yo kubangukirwa no gukora ibintu kandi bikaba byiza. Nanone ibisa n'inyatsi byamugarukiye nyuma y'imyaka 3 yamaze muri ayo masomo y'ubumenyingiro. Udufaranga nyirasenge yamwishyuriraga turahagarara, bituma nanone umusore Henry
yisanga nta majyo. Afite imyaka 17 nibwo yatangiye gukoresha ubumenyi yize kwa George no muri ya company abijyana mu ruganda rwakoraga ibikoresho by'ibyuma mu mujyi wa Leeds. Ahangaha ngo yahembwaga isenti rimwe mbega agaceri kamwe ku isaha. Nyuma yaje kuhava ajya muri Liverpool gukora mu ruganda rw'amashanyarazi aho yakoraga amasaha y'umurengera abandi bagataha wagasigara akora. Mu mikorere ye ngo yakoraga aniga ashaka gusobanukirwa byose byerekeranye n'amashanyarazi. Yigirije inshuro nyinshi kugira ngo abone akanya ko kwita ku bintu mu gihe abandi bagiye kurya akanabikora mu buryo bwo kubika udufaranga. Nyuma y'agahe gutwo dufaranga yagiye arundarunda yatangiye kutwishyuramo amasomo ya nijoro muri electrical engineering mu bumenyi buhambaye bw'amashanyarazi mu kigo cyitwaga City and Guilds Institute. Afite imyaka 19 amasomo yize muri icyo kigo yaje kumufasha kubona akazi ke ka mbere yise ko kari akambere kiyubashye aho yari umushefu w'abanyamashanyarazi mu kigo cyitwaga Maxim Weston Electric Company. Ariko mu 1884 ataraharamba iyi kompanyi nayo ifunga imiryango kubera kurindimuka k'ubukungu. Henry asubira mu nzozi mbi z'ubushomeri rwaserera yo kwirukanka ku bakire abasaba akazi ntibinahindura ubuzima bwe ngo yaje gufata umwanzuro wo kuyisezerera maze yiyemeza gushinga business ye bwite. Yatekereje gukorana n'abakozi bandi bari barasezerewe rimwe muri ya company ariko mu bo yatumyeho hitabye umwe gusa witwaga Ernest Claremont wari n'inshuti ye. Aba bombi batangiye gutekereza ku buryo barema company yabo bwa mbere bayita H.Royce and Company. Igishoro cya Henry icyo gihe batangira company yabo ya mbere cyari amapound 20 gusa. Mushuti we Ernest nawe ntako yari ameze nawe yashoyemo amapound 50. Bashyize hamwe ubwo busabusa ariko bishingikiriza ubumenyi bwabo muri engineering batangira gucura utwuma tworoheje dukoreshwa mu kwinstala amashanyarazi. Baje gukodesha kumba mu nyubako y'ubucuruzi i Manchester bakajya baba muri ako kumba babyigana. Bari bakeneye ku buryo batashoboraga kwigondera restaurant cyangwa se ngo bateke ibiryo bifatika kuko ngo bamaze igihe kinini batunzwe na sandwich imigati b'ubwabo bikoreraga kugira ngo barondereze udufaranga. Aho gucika intege Henry yakoraga ashaka kurema udukoresho turusha utundi dukoresho turi ku isoko mu by'amashanyarazi. Amahirwe yabo ya mbere yazanwe n'inzogera yo ku muryango ushaka wayita Sony. Iyi bakanda ikanwigira baza abantu bakamenya yuko hari umuntu bashaka kurugi. Kuvumbura inzogera yo ku muryango ikoreshwa n'amashanyarazi byabaye intangiriro yo kugurisha cyane kandi vuba. Amafaranga yabonye mu nzogera yayakoresheje arema ibindi bikoresho byisumbuyeho atangira gukora ibyitwa generators bitanga umuriro w'amashanyarazi ndetse anarema igikoresho kitabagaho cyitwaga electric crane imashini iterura ibiremereye ikoresheje amashanyarazi nanone inashobora gushyirwa ku modoka inyuma zigaterura ibiremereye. Ibyo byose byazamuye amazina ya Henry na Ernest mu ruhando rw'abaremyi b'udushya muri business mu Bwongereza. Mu 1897 ibyo basabwaga gukorera abakiriya ibyo bita orders cyangwa se amakomande byari bigeze mu gaciro k'amapound 600. Nyuma y'umwaka ibyo byari bigeze ku mapound 2020. Naho nyuma y'imyaka ibiri ni ukuvuga mu 1899 umugabane shingiro ku gishoro cya company yabo wari umaze kugera ku mapound 300. Ariko ugendeye ku itakara ry'agaciro k'ifaranga ayo mafaranga y'icyo gihe yashoboraga kuba angana na miliyoni y'amadolari irenga y'iki gihe bivuze ko yaba iri hejuru ya miliyaridi y'amafaranga y'u Rwanda iki gihe. Icyo gihe ariko nibwo Henry Royce yari yaratangiye kumva ikibatsi cy'ubushake bwo kurema imodoka izaba ihenze kurusha izindi ku isi. Muri icyo gihe mu Bwongereza abari batunze imodoka bari mbarwa. Henry yaje gufata umwanzuro wo kugura imodoka ye ya mbere y'ubwoko bwakorerwaga mu Bufaransa bwitwaga 1991 two cylinders. Iyi modoka itari isakaye hejuru yayiguze ishaje ndetse itagenda. Nyuma y'umunsi umwe yashoboye kuyikora iragenda ndetse agenda arushaho no kwiga imikorere yayo no kuyihindurira ibyuma bituma ikomera kurushaho no kuyigira nziza uko yabishakaga. Mu 1994 nibwo Henry yanze gukomeza kurwana no guhindura ibitameze neza ku modoka yari yaraguze
imodoka y'abafaransa ahubwo ahitamo kwiremera iyo ashaka uko ayishaka nibwo yaremye imodoka eshatu ziteye uko ashaka ibyo bita customization imwe yari isakaye izindi ebyiri zirangaye open roof ariko izo zose ngo zari zitandukaniye ku miterere no mu ngano yazo cyakoze yazise zose Royce 10 imwe ntoya yari iyi ya kabiri yayikoreye Ernest mushuti we bari baranabaye nk'umuryango nyuma yo kumara igihe muri business ndetse n'uburyo bari bararongoye abagore babiri bavindi imwe imodoka ya gatatu ari nayo yaje guhindura ibintu imwe navuze yari isakaye Henry yayigurishije umugabo wari warakunze imirimo ye ndetse anamuhuza n'umucuruzi w'amamodoka witwaga Charles Rolls naryo n'izina ryaje kwambukiranya ikinyejana cy'imyaka ryometse ku rya Royce mu kurema ikitwa Rolls Royce turi kuvuga kakanya mu gice cya kabiri nzagaruka noneho kwihura ry'aba bagabo Rolls na Royce byaje kubyara imwe muri marque cyangwa se ibirango bikanganye ku isi ku buryo kubibona hirya no hino bigaragara nk'ikimenyetso cy'ubukire no kugera iyujya bamwe babyita kugafata nitwa Trésor Pierre Chanel mu gice kibanza twabonye ubuzima bw'ibibazo Henry Royce yanyuzemo kugeza ashoboye guhangana akubaka imodoka ye ya mbere yiswe Model Royce 10 imodoka eshatu yakoze nizo zatumye ahura na Charles Rolls wari umujene w'imyaka 27 icyo gihe maze kubera inzozi ze zo gukunda imodoka nziza no kuzigurisha ahita ahuza ibitekerezo na Henry batangira urugendo rwavuyemo ikirango cyara ebyiri ngufiya zihekeranye Rolls Royce Charles Rolls we ntiyari yaragize ubuto nk'ubwa Henry wavukiye mu bibazo by'ubukene n'amadeni ahubwo we yavutse ku muryango w'icoboye mu 1877 nibwo Rolls yavutse ari bucura ku babyeyi b'abakungu cyane papa we witwaga John Allan Rolls cyangwa se baron wa mbere w'umuryango wa Langaton wari umutunzi w'ubutaka n'umunyapolitiki ukomeye mu ishyaka ry'abakonservateri n'umugore we Lady Langaton Kuva mu bwana bwe yakunze gukinisha no gukorogoshora ibyuma bya mekanike ndetse yakuze akunda imodoka cyane ari mu bongereza ba mbere bagenze mu modoka ndetse hari n'ifoto ye yo mu 1896 ari mu modoka ye yitwaga Peugeot Phaeton yari yaraguze mu Bufaransa afite imyaka 18 uyu mu gihe cye yaciye agahigo ko kugendera ku muvuduko wo hejuru cyane miles 86 ku isaha ni birometero 133 ku isaha iki gihe wakumva uyu muvuduka rusanzwe ariko icyo gihe kera karagahigo gatangaje kubera urukundo rukabije yakundaga imodoka isi umubyara yamuhaye amafaranga ngo afungure company icuruza amamodoka yitwaga C.S. Rolls and Co yamamaye mu Bwongereza hose kubera ubucuruzi bw'imodoka yaranguraga mu Bufaransa akazigurisha abakire mu Bwongereza mu 1993 Charles Rolls yari umwe mu bashoferi basiganwaga mu mamodoka kuva I Paris ugera I Madrid isiganwa ryaguyemo abantu 34 barimo abashoferi n'abafana babaga baje kureba isiganwa ivumbi ryinshi benshi ryabangizaga mu maso bamwe bakinjira mu muhanda ngo barebe neza bikarangira habaye impanuka kuko yaba abashoferi batwaye amamodoka ndetse n'abazaga gushungera bose batabonaga neza imihanda ntiyari myiza nk'ubu ngubu na nyuma y'iri siganwa Charles Rolls yakomeje kwitabira andi masiganwa atitaye ku kuntu byari biteye ubwoba uretse gukunda gutwara imodoka ariko zirukanka uyu yari n'umutwazi w'indege dore ko yagurutse inshuro zigera ku 170 mu bibaro by'umwuka ndetse aba n'umwongereza wa kabiri wabonye uruhushya rwo gutwara indege uyu yakoze ingendo zirenga 200 mu tudege tw'icyo gihe twitwaga Wright Flyer uyu mugabo yakundaga ibintu bihenze Ricks ndetse ubwo yahuraga bwa mbere na Henry Royce yabanje kumushidikanyaho impamvu nuko uyu yakundaga imodoka zifite silentre eshatu cyangwa se enye agashidikanya ko yazakunda imodoka zakozwe na Henry Royce kuko zo zari zifite silentre ebyiri gusa ibi ariko byaje guhinduka nyuma yo gutwara Royce 10 yakozwe na Henry ahita atungurwa n'ukuntu ikomeye n'uburyo yirukanka arayikunda ndetse ahita yemeza ko azakorana nawe Charles wari wagiye gusura Henry yahise amutira imodoka ye ya Royce 10 atahirondre ari yatwaye maze ahamagara Henry mu gicuku kwihangana byamunaniye aramubwira ati
mbonye umuntu wa mbere ku isi uzi gukora moteri y'imodoka. Ubwo yavugaga we. Mu Kuboza ku 1994 nibwo Charles Rolls ndetse na Henry Royce baremye kompanyi yabo ku mugaragaro yitwaga Rolls Royce. Uretse no kuba bari batandukanye mu bukungu n'uburyo bakuzemo, Henry yanarutaga cyane Charles, kuko umwe yari afite imyaka 41 undi akagira imyaka 27. Henry yari afite ubunararibonye mu gukora ibyuma n'amamashini, naho Charles Rolls we akagira ubumenyi mu gutekereza ibyo abakiriya bakunda birimo Rix, akamenya business ndetse akagira na connection zamufashaga kumenya gucuruza cyane. Yakoresheje amahirwe yo kumenyana n'abakomeye bashoboraga kugura imodoka zihenze, yaba muri politike no mu itangazamakuru, n'uburyo yizerwaga bituma business ya Rolls Royce ikura vuba. Mu 1994 nibwo aba bombi bamuritse imodoka yabo ya mbere yitwaga Rolls Royce 10 HP. Byari mu kiganiro cyitwaga Paris Salon, cyaje kwitwa Paris Motor Show. Iyi modoka yagurishijwe muri kompanyi ya Charles, imwe yagurishaga imodoka. Buri imwe yagurishwaga amapound 395. Ugende ku itakara ry'agaciro k'ifaranga, ubu ngubu ayo mafaranga yaba ari mu binyacumi by'ibihumbi by'amadolari ya Amerika. Ni ukuvuga ko yaba ari muri miliyoni 40 mu manyarwanda. Aba bari barakoze izo modoka 16 gusa. Imwe muri zo muri 2007 yaje kugurwa mu cyamunara miliyoni 3 n'ibihumbi 200 by'amapound. Ubwo ni miliyaridi 3 n'igice zirenga z'amanyarwanda. Indi modoka ya kabiri bashyize ku isoko mu 1996 yitwaga Rolls Royce Silver Ghost. Ikizu cyayo cyose cyari gisize silver na aluminium, ndetse banahise bakora publicite batereka agakombe karimo amazi imbere ku kizuru cy'iyo modoka, hanyuma barayirukansa, ariko ntihagira n'igitonyanga na kimwe kimeneka kugira ngo berekane uburyo iyi modoka yari agatangaza, mbese itayegayezwa. Iyi modoka n'ubu ngubu iracyafatwa nk'imodoka z'ibihe byose kandi igura kayabo muri bya byamunara by'abakire bakunda imodoka za kera. Aba bombi bamaze gufatisha mu isi y'ubucuruzi bw'imodoka. Ibinyamakuru byirirwaga bibandika ku modoka zabo z'igiciro. Charles Rolls wakundaga indege rero yaje guhita atangira gusaba Henry Royce ko batangira no gukora moteri z'indege. Ibi Henry yarabyanze, avuga ko umuhamagaro we ari ukwita ku by'imodoka gusa. Nyuma gatoya byaje gutuma Charles Rolls yikura mu mwanya we w'ubuyobozi bwa Rolls Royce, yarabereye director technique, ahitamo kujya kwita ku by'indege agifatanya na Henry muri kampani yabo yakomeje no gutera imbere. Charles yavugaga ko akunda kugurusa indege kurusha gutwara imodoka, kubera ko mu kirere nta bapolisi bamuhagarika barimo. Mu 1999 Charles Rolls yaguze indege ye bwite muri bwa bwoko yatwaraga bwitwaga Wright Flyer. Mu mwaka wakurikiyeho aca agahigo ko kuba umuntu wa mbere washoboye kwambuka inyanja Atlantika ava mu Bwongereza agana mu Bufaransa mu kirere cy'ahitwa English Channel, akagaruka adahagaze, nibyo bita no stop. Nyuma yo guca ku gahigo yaje no guca kandi gahigo ka nyuma mu ndege ubwo yatwaraga indege mu myiyereko, kubera umuyaga mwinshi kuyururutsa biranga ndetse bigenda nabi cyane ubwo yageraga ku butaka. Aba Umwongereza wa mbere wapfiriye mu mpanuka y'indege hari mu 1910. Icyo gihe Charles Rolls yari afite imyaka 32 gusa. Umwaka umwe nyuma y'urupfu rwe, umwunganizi we Henry Royce nawe yaje kugira ibibazo by'ubuzima biturutse ku gahinda ko kubura umwunganizi we imyaka y'ubuto bwe. Yari yaramaze arya nabi atanasinzira uko bikwiriye, nabyo byatangiye kumugaruka, maze arekeraho gukora cyane, ahubwo akajya amara igihe kinini mu rugo atuje. Icyakora nyuma gatoya yagiye atora akabaraga ibitekerezo akongera gushishikarira kubikora no kubigira impamo. Mu 1914 mu ntangiriro z'intambara ya mbere y'isi, Henry Royce wari waranze gukora moteri y'indege yisanze biri ngombwa ko afasha igihugu mu gukora moteri ifasha indege kugurukana ubutajegajega. Nubwo yakoze moteri ya mbere yise Rolls Royce Ego Engine y'indege yarushaga imbaraga moteri zose z'indege z'Abadage, yemwe n'izindi ndege zose z'ibindi bihugu byari biri muri iyi ntambara nabo bitaga rezariye. Ibigwi bya Rolls Royce mu bya moteri z'indege byatangiye ubwo. Ibi byaje byiyongera ku izina ryari ryarakomeye mu kurema imodoka z'igiciro, ku buryo mu 1921 uru ruganda rwari rufite amakomande menshi cyane, ku buryo bamaze imyaka 3 bari gukorera ababasabye imodoka.
nyuma nibwo baje gufungura uruganda rwa Rolls Royce muri Amerika ahitwa Springfield muri leta ya Massachusetts. Uru ruganda mu myaka 10 yakurikiyeho rwakoze imodoka 2944. Wakumva ari nkeya, ariko n'ubu ngubu imodoka za Rolls Royce ni zimwe muzitinda mu ruganda kuko zikoranwa ubuhanga n'ubudasa bitangaje, ndetse bikanafata igihe kuko ibyinshi ngo bikoreshwa intoki z'abantu aho kuba amarobo. Mu 1930, Henry Royce yahawe umudari w'ishimwe witwaga Order of the British Empire, ndetse agirwa indwanyi bita Baronet mu buryo bw'icyubahiro. Nyuma y'imyaka 3 nawe yaje gupfa afite imyaka 70, ariko mu gihe cyose bivugwa ko yari agikora, ndetse ngo Rolls Royce yakomeje kuzishushanya akiri ku gitanda yapfiriyeho kubera uburwayi. Bivugwa ko yashushanyije amortisseur cyangwa se shock absorbers yagatangaza mbere yuko apfa, ayoherereza abakozi ku gishushanyo mu ruganda ngo bayikore, ariko yapfuye batarayimuzanira ngo arebe igihangano cy'ibitekerezo bye. Na nyuma y'urupfu rwe, uruganda rwa Rolls Royce rwakomeje gukora Rolls Royce kandi, yaba Henry Royce ndetse na Charles Rolls bose basize umurage w'ibinyabiziga bitangaje mu isura y'ubukire n'ubudasa uzigereranyije n'izindi modoka nyinshi zo ku isi. Ubu ngubu Rolls Royce ihagaze mu gaciro k'amafaranga agera kuri miliyaridi 7 z'amadolari ya Amerika. Isomo iyi nkuru ya Rolls Royce ishobora kukwigisha nuko aho wavukira hose nuko waba ukeneye kose ushobora kugera ku nzozi zawe ubifashijwemo n'ubudatsimburwa no kudacika intege biherekejwe n'umurava wo gukora cyane. Ikindi nuko biba ari ngombwa ko ugira umwunganizi mufite ibyo muhuriyeho mu nzozi zanyu kugira ngo mwunganirane. Kwamamaza nabyo bigaragara ko byari ingenzi kugira ngo ako keza kitwa Rolls Royce gashobore kwigura kandi kagurwa kayabo nkuko n'ubu ngubu zikigurwa kayabo. Nitwa Trésor Pierre Chanel, wakoze kudukurikira.